Ubundi muri rusange wajyaga underefona ukambwira ati: "Pasita, ndagusura Igisenyi." Ariko uyu mwanya ndagira ngo mbwire abakunzi bacu baduteze amatwi, ni njye wihamagariye umukozi w'Imana kugira ngo amfashe gutambutsa message mfite y'Abanyarwanda muri rusange. Mfite message y'u Rwanda, igihugu cyacu cy'u Rwanda. Buno butumwa ngiye gutambutsa burareba Abanyarwanda muri rusange cyangwa umuntu wese uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda kandi akanacyumva. Mwe mwese muzi ko turi abasenzi, niyo ntego yacu dukoreramo. Muzi ko dusenga ngo tubangamire abazimu n'abademoni, ibyo ngibyo murabizi. Muzi ko dusengera indwara zitandukanye, ibyo ngibyo murabizi. Ndetse turi n'abahanuzi. Ntabwo turi hano ngo tunezeze abantu, kuko twebwe tuba hano kugira ngo Imana yacu inezerwe, iduhe message yayo tuyigeze ku bantu bayo. Bafunze insengero zacu, kabara zirasigara, ibintu ngibyo biri kuduruga abantu birasigara. Cyakora mu ruhande rumwe ndishima. Kuba bafunze inzoga zifite Kuba bafunze inzoga, ariko ndangije navuga ngo okay, hano leta idufashije kuvuga ubutumwa. Ariko none nagize igihe cyo kubisengera, Imana iransanga irambwira ngo: "Mwana wanjye, warasenze ubabazwa n'ifunga ry'umurimo hano, none n'ibi nabyo byabaye, hari ibindi bintu bari guhagarika." Bino bintu byatangiriye mu bakozi b'Imana, ariko burya ndacyakomeje. None bigeze mu bantu banywa ibiyobyabwenge, bigeze mu bantu bari baratangije utubare. Ndacyakomeje kuko icyo ndi gukora muri iki gihugu ndimo ndashungura. Numva ndi kubwirwa ngo mu nzego zose kano kayunguruzo kazanyuramo. Byatangiriye mu banyamadini n'abanyamatorero, none uyu munsi bigeze mu tubari. Ibi bintu bizakomeza, ndetse bigere no mu nzego zose z'ubuyobozi. N'aba bantu bari kujya kumena ziriya nzoga, bari kujya gufata, igihe nabo kizagera nabo ubwabo babasake. Muzabona hari ba RIB bafunze, muzabona hari ba revenue bafunze, muzabona hari ba polisi bafunze. Wanyumvise? Ariko namwe banyumva mu ndega amatwi, buri rwego rwose nabwiwe ngo ukiranuka kiranuke bikiri none, kandi nusahura noweba nawe yibe bikiri none, kuko haraje abaminisitiri bazumva kino kiganiro, namwe muraje mushungurwe. Abadepite n'abasenateri, namwe muraje mushungurwe. Buri rwego rwose, mubasake vuba, mukore ibyo mukwiye gukora vuba. Ariko namwe hari gutegurwa indi gahunda, namwe izaza ikabanyuramo, kuko nabonye Imana ubwayo imanukiye guhemba abakoze neza muri iki gihugu, nanone yororokeye guhana abakoze nabi, kuko niba ari ibintu bibabaje Imana muri iki gihe, muri iki gihugu cy'u Rwanda, ni abantu bishushanya ng'abakora neza, ariko burya mo ndani ari ikibazo. Mbona iyerekwa, mbona turi ahantu hameze nga stade, tusa n'abakoze igiterane. Noneho ngo umuntu abanyamadini baje n'ubuyobozi bw'igihugu nabwo bwari bwaje, ngo ariko noneho ngo icyari cyabateranije muri icyo giterane ngo kwari ukwandika kugira ngo basabe ko amatorero afungurwa. Buri mushumba yarimo kwandika asaba. Ikintu cyaje kundangaza ni uko nabonye na Perezida wa Repubulika nawe afite urwandiko ari kwandika asaba gufungurwa kw'amadini n'amatorero. Ariko twe byari biri mu mitwe yacu, twari tuzi ko ari we watanze itegeko. Nebwire Abanyarwanda bazashobora kunyumva, ndababeshye, kino kintu cy'ifunga ry'insengero cyahungabanije ubukristo ku buryo ubuyobozi twari tubufiteho ikibazo. Ariko maze kubona iryo yerekwa, byandeye kubabarira ubuyobozi, Si abayobozi, si na Perezida wa Repubulika. Mubyumve neza, uko abashumba, abapotere, abapasiteri bari gusaba. Nabonye na perezida nawe afite urwandiko, nawe asaba ngo bamufungurire itorero ryiwe, nawe mbona ariho arasaba. Bishaka kuvuga ngo si we, ahubwo ebe ni umugambi w'Imana. Byandeye kumva mbabariye ubuyobozi, nubwo nsanzwe mbukunda, ariko kano kantu kabaye hari uko byagenze. Ariko maze kubona iyo yerekwa naratuje, ndavuga ngo: "Mana, umurimo ni uwawe, n'ubuyobozi waduhaye mu gihugu cy'u Rwanda nabo bari mu murimo wawe, bari mu muhamagaro wawe." Maze rero kubwirwa ngo ubwo byari mu madini bagashungurwa, bikaba bigeze mu tubari n'ahandi n'ahandi, bizahagera buri rwego rwose. Mwitegure, nabibateguje, kandi ibi bintu bizarangizanya n'uyu mwaka 2027. Hazaduka ikintu gishyashya kizatangaza abantu. Ariko mu ncamake ni uko buri rwego rwose rugiye gushyirwa ku munzani. Mubyumve abayobozi muyoboye igihugu, muyumve bakozi ba polisi mukora mu muhanda, mubyumve ba polisi mukora mu turere no mu mirenge, mubyumve bacuruzi namwe abadacuruza ibintu bijyanye n'ibisindisha, mukaba mukora ibindi. Ahangaha ni marayika w'Imana uri gukorera mu buyobozi dufite kugira ngo ibyare bihishwe bihishurwe. None ku buryo muri iki gihugu hazasigara hakora umuntu ubuyobozi bwishimira n'Imana ubwayo yishimira. Yes, ni iby'agaciro gakomeye ku Ditema no kuri Rwanda Like Plus. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Njyewe nitwa David, ni njye mugiye kubana muri iki kiganiro nkanakiyobora. Ariko nanone kuri kamera za Rwanda Like Plus turafite umuntu w'Imana, umukozi w'Imana, umuhanuzi w'Imana, Pastor Rabani. Pastor Rabani ni umubyeyi wacu Imana yaduhaye mu gihe nk'iki, ni umuntu Imana yaduhaye mu gihe nk'iki kigoranye ariko nanone cyiza. Iyo ngiye kubisobanura bino bintu kari bikari igihe kigoranye, ni igihe abantu bagenda batakariza Imana icyizere, ariko nanone ni igihe abantu bashobora kuba bakurikira ivugabutumwa bari ahantu hose ku isi hagiye hatandukanye, kandi ivugabutumwa rikabageraho neza. Mwumva ko ari igihe cyiza. Ariko iyo tugendeye mu buryo bw'umubiri no ku buryo bwo kuba hano ku isi n'uburyo bw'umwuka, abantu bakugenda batakaza imbaraga zo kwizera, tugahita tuvuga ngo ni igihe kigoranye. Rero muri iyi minsi niyo mpamvu Imana yatworeje Pastor Rabani kugira ngo aze adufashe muri uru rugendo rwa hano ku isi, cyane ko biba bitoroshye. Ni umuntu mukuru, ni pastor, ni ibintu byinshi, ni umuhanuzi. Ku muntu uri buze kumukurikiraniza ko ari buze kumva Imana bundi bushyashya, andi magambo bundi bushyashya. Ni umubyeyi wacu pe, ni umubyeyi wacu. Muri iki gihe twamaranye, ni umubyeyi wacu. Niyo ngize ikibazo niwe muntu wa mbere mpamagara akangira inama. Hanyuma rero n'abatindiye cyane, reka mwakire, kuko ubu naje kumusura iwe ku Gisenyi, twicaye iwe, niwe tugiye kuganira. Pastor, ndakwakiriye. Urakoze cyane kunyakira. Imana Mumeze iguhe mute? umugisha. Ameze neza, ndashima Imana. Nk'uko nsanzwe mbivuga, mu mwuka no mu mubiri ndashima Yesu ko numva Kirisito muri njye, kandi burya n'akawunga kaba kabonetse. Hanyuma ibyo bintu turaza kubigarukaho. Ariko pastor, hari umuco mwagiye muntoza, umuco uvuga ngo ntukazatangira ikiganiro udatangiza isengesho, ntukazasoza ikiganiro udasoza isengesho. Undi muco mwagiye muntoza: ntukazakora ikiganiro kitarimo ijambo ry'Imana. Uzanyangira ko natambukije ijambo ry'Imana, uwazagenda sinzamuririra, ariko nzasigara musengera. Uzankunda kubera ko natambukije ijambo ry'Imana, ubu tuzaba turi mu mujyo cyangwa se tuzaba turi mu rugendo rumwe. Hanyuma rero nk'uko musanzwe bimenyereye, reka dutange n'isengesho hamwe na Pastor Rabani, nk'uko ba Pastor Rabani bagiye badutoza gutangira ikiganiro cyacu. Ya, reka dusenga Imana. Mwami Imana yacu, ndagushimiye, izina rye niryubahwe. Wakoze imirimo n'ibitangaza, bana natwe, uratwemerera. Kirisito mwiza, shima ko twagera kuri uyu mwanya, kuri aya masaha no kuri iyi minota. Mana, ndagushimiye cyane, izina ryawe niryubahwe. Amen. Ineza yawe, imbabazi zawe, urukundo rwawe, kwera kwawe, nyemerera bitindane natwe kugira ngo izina rye ryubahwe. Kandi mwami wanjye, mwami udukunda, nsengera umushiki wacu n'umwene data badukurikiye, nabo ubanire abo. Kristo mwiza, mwami udukunda. Kuko ndabizi, ntabwo tuje hano ku bwacu, tuje hano ku bwabo, kandi tuje hano kubera Imana kubyineza n'imbabazi zawe. Izina ryawe nirishimwe. Amen. Mwami wanjye, Mwami udukunda, ngushimiye neza no kwera kwawe, ngushimiye kano kanya wongeye kuduha ko kuganira n'abakunzi bacu ku izi TV zacu. Mana, turakunezerewe, ntuhabwe icyubahiro. Kandi Mwami bisa, Mwami udukunda, ngushimiye ijambo ryiza wambaye. Nguko mwene data David yavuze ngo ijambo ry'Imana dutangira dusenga, tugasoza dusenga, ndetse tukaganira ku ijambo ry'Imana. Uyu munsi wo ntabwo bisanzwe. Data, Mwami udukunda, Mwami usumba byose, nzi neza kuri Imana wenda kuvugana n'ubwoko bwawe unyuze muri njyewe, izina ryawe rigashyirwa hejuru. Ngaho nubane natwe, uyu mwene data udutegeye amatwi umugirire neza, umuhe umugisha gutangirana natwe akarangizanya natwe. Mwami wanjye, Mwami udukunda, umugirire neza imbane zose. Ngadufashe kubwe neza n'imbabazi zawe, niko dusengeye uyu mwanya dutangira. Ubane natwe, Mwuka Wera wawe azabane natwe, dusozanye nawo, kandi atuyobore, aturinde kuvuga ibyacu. Huko Data nzwe mwamoraho, Mwuka Wera wawe aba ari ukomeza kuduha ibikwiriye ubwoko bwawe. Ngadufashe kandi uturengere, tugirire neza, ni mu izina rya Yesu. Amen, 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 amen. Amen. Ya David rero, yenda ndaguciye mu ijambo. Ubundi muri rusange wajyaga underefona ukambwira ati: "Pasita, ndagusura Igisenyi." Ariko uyu mwanya ndagira ngo mbwire abakunzi bacu baduteze amatwi, ni njye wihamagariye umukozi w'Imana kugira ngo amfashe gutambutsa message mfite y'Abanyarwanda muri rusange. Mfite message y'u Rwanda, igihugu cyacu cy'u Rwanda. Buno butumwa ngiye gutambutsa burareba Abanyarwanda muri rusange, cyangwa umuntu wese uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda kandi akanacyumva. Imana itwegere kandi itindane natwe. Buriya David we tumaranye iminsi, ndetse n'abakunzi bacu hano bamaze iminsi badukurikira, batumenye kuri Ndi Umukristo TV, kuri Gone Arike TV, bazi uburyo dutangira n'uburyo dusoza. Bundi mwe mwese muzi ko turi abasenzi, niyo ndego yacu dukoreramo. Muzi ko dusenga ngo tubangamire abazimu n'abademoni, ibyo ngibyo murabizi. Muzi ko dusengera indwara zitandukanye, ibyo ngibyo murabizi. Ndetse turi n'abahanuzi, ariko atari ba bandi b'iki gihe, ba bandi babanza guca amafaranga, ba bandi babanza gusaba ibi ngo banza ukore ibi mbone ngo usengere, banza wohereze amadolari 200 ngo ugire mu butayu, akirirwa aryamye ngo yege mu butayu. Twebwe niba ari ugusenga, aba ari ugusenga. Dushobora gusengana gatatu ndaguhanuriye, ariko ubwa kane wasenga guhanurira, kuko nyine mbanura ikivuye ku Witeka Imana Nyiringabo. Ntabwo ari ngombwa rero ngo ngubu ubuhanuzi bwa mu gitondo, saa sita na nimugoroba ngo ukunde wishime. Oya, ntabwo turi hano ngo tunezeze abantu, kuko twebwe tuba hano kugira ngo Imana yacu inezerwe, iduhe message yayo tuyigeze ku bantu bayo. Muri make turabahuza. Nyemerera rero mansi ndambutse ubu butumwa cyangwa se iyi yerekwa ry'Abanyarwanda muri rusange. Mu gihugu, buriya turatangiye mu gihugu, nk'uko mubizi, mu myaka yatambutse bafunze insengero nyinshi, zirafunze rwose. N'uyu munsi tuba dusenga tuvuga ngo: "Mana, koko bizagenda gute?" Ariko twaba tukizerera mu ijambo rivuga ngo igifite itangiriro kiba gifite n'iherezo. Nakomeje kugira umutwaro wo gukomeza gusengera itorero ry'Imana, cyane cyane mu Rwanda, kuko ni naho mberereye. Buriya David, igihe kimwe nigeze ngubwira ngo kuko mu bihe by'insengero bamwe mu bapotre, bamwe mu bapasiteri, bamwe mu baprofeti n'abahanuzi bimaze kuba bikoreye utwangushye bajya mu bihugu duturanye nabyo. Bamwe bagiye Uganda, abandi bajya mu bihugu Congo, duturanye za nabyo, Mozambique. ngo niho bagiye gukomereza umurimo w'Imana. Njyewe rero narakubwiye ngo ntabwo nuhambira ngo ngende, kuko njyewe nzabona tumweho, nzi n'icyo natumwe, nzi n'aho Imana yantumye. Njyewe biriya mbifata ngo gusitaraguringa, guhunga urugamba. Naravuze ngo bikomere cyangwa byorohe, Imana yandumye mu Rwanda, yantumye gushaka izazimiye mu Rwanda, yantumye gukora umurimo w'Imana mu Rwanda. Iyo cyakora irambwira ngo nzakwagura, uzajya no mu mahanga. Ibyo ndacyabitegereje. Mu minsi yashize nagiye kuvuga ubutumwa i Bugande, ndabishimira Imana, ni Imana atangiye gufungura imiryango. Ariko njyewe kuko ndajwe rirambwira ngo reka gukora umurimo w'Imana hano, genda ujya mu kindi gihugu. Imana yandumye hano, hano haracyari abanyabyaha tugomba kubwira ubutumwa bagahindukirira Kirisito, Imana yacu igahabwa icyubahiro. Amen. Icyo rero kimaze kuba cy'ifunga ry'insengero, nakomeje kugira umutwaro, ndasenga, ninginga Imana kugira ngo Imana ikomeze kuba hafi y'umurimo wayo, nubwo abagwa ari benshi cyane muri iki gihe. Avuga ngo: "Mana, ongera ubyutse abantu bawe basubiye inyuma bigendanye n'ibi bihe. Mana, wongere ubongeremo imbaraga, bahagarare ikigabo, ubashoboze kumva ijwi ryawe." Noneho mu gihe tukirwana n'ibi bintu by'ifunga ry'insengero, twumva leta yongeye gufata ingamba cyangwa se imyanzuro yo guhagarika utubare tumwe na tumwe no gufunga utubare n'ababikoraga, ndetse nabonye hari n'abantu bafunzwe. Bafunze abayobozi b'inganda zakoraga inzoga zitujuje ubuziranenge. Nawe nyine nabo bafunze rwose. Mu ruhande rumwe ngaha ng'abakristo twaraserebuye, tavuga ati ntacyo, burya rero iyo ikubise mukeba uyirenza urugo, si byo se? Bafunze insengero zacu, kabara zirasigara, ibintu ngibyo biri kuduruga abantu birasigara. Cyakora mu ruhande rumwe ndishima. Kuba bafunze inzoga zitujuje ubuziranenge. Kuba bafunze inzoga, ariko ndangije navuga ngo okay, hano leta idufashije kuvuga ubutumwa, kuko mu bintu twarwanaga nabyo ni abantu bari bayobeye mu biyobyabwenge. Ariko none nagize igihe cyo kubisengera, mfata iminsi itari mikeya, ntabwo nyivugiye hano. Buriya ngewe nasenze mbadukira muri 3, 3, 7, 12, 21, 40, niho ngarukiriza. Ndasenga rero, ngomeze gusengera igihugu cyanjye cy'u Rwanda. Mu ruhande rumwe nshimira Imana, bati: "Imana ushimwe, leta uri kuyikoreramo ukagenda uca akajagari." Ariko kandi ngo ariko no ku madini muri twe namwe hari hamaze kuzamo abantu bamwishakira ndamo, batatumwe nayo, bitumye, babikoze nga business, babikoze nk'ubucuruzi kugira ngo baronge amafaranga mu baturage babayobotse. Noneho mu gihe ngiye ndimo gusenga, nza kugira iyerekwa. Imana iransanga irambwira ngo: "Mwana wanjye, warasenze, ubabazwa n'ifunga ry'umurimo hano. None n'ibi nabyo byabaye, hari ibindi bintu bari guhagarika." Bino bintu byatangiriye mu bakozi b'Imana, ariko burya ndacyakomeje. None bigeze mu bantu banywa ibiyobyabwenge, bigeze mu bantu bari baratangije utubare. Ndacyakomeje, kuko icyo ndi gukora muri iki gihugu, ndimo ndashungura, ndimo ndashungura, ndimo ndashungura. Numva ndi kubwirwa ngo mu nzego zose kano kayunguruzo kazanyuramo. Byatangiriye mu banyamadini n'abanyamatorero, none uyu munsi bigeze mu tubari. Ibi bintu bizakomeza bigere no mu banyenganda, nazo zizapimwa, zizashyirwa ku munzani. Ibi bintu bizakomeza ndetse bigere no mu nzego zose z'ubuyobozi. N'aba bantu bari kujya kumena ziriya nzoga, bari kujya gufata igihe, nabo kizagera nabo ubwabo babasake, babasake nabo babanyuremo. Muzabona hari ba RIB bafunze, muzabona hari ba revenue bafunze, muzabona hari ba polisi bafunze za kino gihugu cyacu cy'u Rwanda. Mu yandi magambo, mbivuze vuba vuba, ni heza, ariko noneho byenda kubanza guca mu kayunguruzo, ku buryo buri rwego rwose ruzashungurwa, ruzashyirwa ku munzani. Wanyumvise? Ariko namwe banyumva mu ndega amatwi, buri rwego rwose. Ruzapimwa. Utubare benda kutujagajaga, yemwe badushungure, badukuremo ingumbi. Bano bantu nabo bari kudushungura, nabo hazaza ikindi kintu nabo kibashungure. Buri rwego rwose, buri mikorere yose, buri business yose, buri kintu cyose, nabwiwe ngo ukiranuka kiranuke bikiri none, kandi nusahura noweba nawe yibe bikiri none, kuko haraje. Njya numva ngo iminsi y'umujura ni 40, ni 40. Bebe irambwira ngo ibyo urabikora ngakwihorera, ukagira ngo mbanye nawe. Buri rwego rwose, buri mikorere yose, no mu bayobozi, abaminisitiri bazumva kino kiganiro, namwe muraje mushungurwe. Abadepite n'abasenateri, namwe muraje mushungurwe. Buri rwego rwose, zino nzego zafunze insengero za RGB, namwe muraje mushungurwe. Buri rwego rwose, mubasake vuba, mukore ibyo mukwiye gukora vuba, ariko namwe hari gutegurwa indi gahunda, namwe izaza ikabanyuramo, kuko nabonye Imana ubwayo imanukiye guhemba abakoze neza muri iki gihugu, nanone yororokeye guhana abakoze nabi, kuko niba ari ibintu bibabaje Imana muri iki gihe, muri iki gihugu cy'u Rwanda, ni abantu bishushanya ng'abakora neza, ariko burya mo ndani ari ikibazo. Basa n'abamarayika, ariko imbere y'amasiga aryana. Niyo mpamvu rero marayika w'Imana aramanutse kugira ngo ashungure mu mbande zose. Ngomeje gusenga, mbona iyerekwa, mbona turi ahantu hameze nka stade, tusa n'abakoze igiterane. Noneho ngo umuntu, abanyamadini baje, n'ubuyobozi bw'igihugu nabwo bwari bwaje, ngo ariko noneho ngo icyari cyabateranije muri icyo giterane ngo kwari ukwandika kugira ngo basabe ko amatorero afungurwa. Buri mushumba yarimo kwandika asaba. Ikintu cyaje kundangaza ni uko nabonye na Perezida wa Repubulika nawe afite urwandiko ari kwandika asaba gufungurwa kw'amadini n'amatorero. Ariko twe byari biri mu mitwe yacu, twari tuzi ko ari watanze itegeko. Nebwire Abanyarwanda bazashobora kunyumva, ndababeshye, kino kintu cy'ifunga ry'insengero cyahungabanije ubukristo, ku buryo ubuyobozi twari tubufiteho ikibazo. Ariko maze kubona iryo yerekwa, byandeye kubabarira ubuyobozi, byandeye kubabarira ubuyobozi. Si abayobozi, si na Perezida wa Repubulika, mubyumve neza. Uko abashumba, abapotere, abapasiteri bari gusaba, nabonye na perezida nawe afite urwandiko, nawe asaba ngo bamufungurire itorero ryiwe. Nawe mbona ariho arasaba. Bishaka kuvuga ngo si we, ahubwo ebe ni umugambi w'Imana. Eba ababyumva, abanyamuka murabyumva cyane kundusha. Bishaka ari kuvuga ngo ebe niba byaragize itangiriro, bizagira n'iki? N'iherezo. Byandeye kumva mbabariye ubuyobozi, nubwo nsanzwe mbukunda, ariko kano kantu kabaye hari uko byagenze. Ariko maze kubona iyo yerekwa, naratuje, ndavuga ngo: "Mana, umurimo ni uwawe, n'ubuyobozi waduhaye mu gihugu cy'u Rwanda nabo bari mu murimo wawe, bari mu muhamagaro wawe." Maze rero kubwirwa ngo ubwo byari mu madini bagashungurwa, bikaba bigeze mu tubari n'ahandi n'ahandi, bizahagera. Buri rwego rwose mwitegure, nabe bateguje. Kandi ibi bintu bizarangizanya n'uyu mwaka 2027. Hazaduka ikintu gishyashya kizatangaza abantu. Ndetse nabivuga gute? Ni gute nabibonyera? 2027, m'iki gihugu hazavugwamo imbundu abantu batigeze bakeka, abantu batatekerezaga. Hazaba ibintu bishyashya kandi muzabibona. Ariko mu ncamake ni uko buri rwego rwose rugiye gushyirwa ku munzani. Mubyumve abayobozi muyoboye igihugu, muyumve bakozi ba polisi mukora mu muhanda, mubyumve bapolisi mukora mu turere no mu mirenge, mubyumve bacuruzi namwe abadacuruza ibintu bijyanye n'ibisindisha, mukaba mukora ibindi. Ahangaha ni marayika w'Imana uri gukorera mu buyobozi dufite kugira ngo ibyari bihishwe bihishurwe, ibyari mu mabanga bijye ku karubanda. None ku buryo muri iki gihugu hazasigara hakora umuntu ubuyobozi bwishimira n'Imana ubwayo yishimira. Ndakomeza ndabwirwa ngo Imana hari abantu ihagurukiye. Byo ndabisoma, nagerageje kubyandika hano muri agenda yanjye. Hari ibyiciro bitanu Imana ihagurukiye. Aba bantu bo Imana irabahagurukiye. Bantu, niba ufite uyu mutima, nagiye kubwirwa numva ngo mu Rwanda ingwa ziri gusenyuka. Ntabwo abantu bagihangayikishwa n'ingo zasenyutse, kandi burya iyo urugo rudahari n'igihugu aba ndacyo, iyo umuryango utubakitse n'igihugu ntabwo kiba cyubakitse. Ariko muri iki gihe ngo hari abantu Satani yakoreyemo, batewe n'umwuka wo gusenya ingo zari zikundanye, ingo zari zubatse. Yewe mudamu unyumva, yewe mugabo unyumva, ubimenye: niba wari ukundanye n'umugabo wawe, musangira akabisi n'agahiye, ariko uyu munsi wamutelefone akagutuka, mu rugo agataha yabaye indari, nawe si we. Hari umwuka wataye ingo, hari umwuka wakoreye mu bantu, umwuka wa Sekibi, ku buryo aba bantu bari gucunga urugo rukundanye, abantu bakundanye, bakajya gushaka amarozi bagatandukanya abantu bari bakundanye. Nageze navuga ngo: "Mana udutabare, kare Mana utindane natwe." Mberwa abantu bagera muri batanu. Uyu muntu usenye urugo rwa mugenzi we, asenya urugo rwa mugenzi we, Imana igiye kuza guhana itababariye. Ndabwirwa ngo icyo biba nicyo usarura. Riganya vuba, nawe nyuma yawe hari undi muntu uje kukuriganya. Uyu ni uwa mbere. Uwa kabiri, mbwirwa uyu mugabo yashyingiranwe n'umugore we, bakora mariage mu murenge no mu rusengero, bemerwa n'amategeko ya leta n'amategeko y'idini, bakora ubukwe. Ariko uyu mugabo ari guca umugore we inyuma. Uyu mugabo yamaze gukatira umugore we, kandi nta kindi kiri kubitera, ni muri famille yiwe, ngo ni uko bamureze. Buriya n'igihe wumvira ababyeyi cyane bagatuma utana, bagatuma uta umurongo. Hari n'igihe wumvira abahannyi cyane bagatuma usenya n'ibyari kuzakugirira umumaro mu myaka yo kubaho kwawe, ukaba utaye umurongo. Ndabwirwa ngo hari abagabo bari guhemukira abagore babo, barasanganye bakennye, no kubona ikiro cy'ibijumba ari ikibazo. Ariko wa mugabo we, Imana yamara kugutera iteka, akazi kabonetse, wahawe umugisha, wagiye hanze, umugore mwashakanye mu bukene ukabura mukatiye. Mu bandi Imana ije guhana itababariye, uyu mugabo arimo. Uyu mugabo arimo. Ngo aya marira urokoreza umugabo wawe, aya marokoreza umudamu wawe mwashakanye, Imana ije kukwitura. Icyo uri kubiba nicyo ugiye gusarura. Imana ibane nawe kandi itindane nawe cyane, ikwegere cyane. Icya gatatu, ndagira ngo twihutishe. Icya kabiri, icya kabiri, icya gatatu, icya gatatu. Aba bantu nabo Imana ije kubahana. Basa n'abahitiyemo umuhungu wabo, nabo barashakanye, ibintu biba byiza. Ariko ku buryo batereka da uriya mugore ndabwo yaragukwiriye. Aba nabo bari gusenya urugo rw'umuryango wabo, ku buryo aba bantu barashaka guhitiramo uyu mugabo, ati: "Umudamu wazanye bwa mbere ntabwo ari we, warebeshe uyu mwange, tukuzanire uwundi." Aya marira muri guteza uyu mudamu, uru rugo muri gusenya. Imana ubwo imanutse guhana no gushungurana, bivuze ngo mu buyobozi hose yenda no mu bantu ku giti cyabo, mu miryango yenda kunyuramo, Imana ihane. Nabwiye ngo Imana ije guhana kandi ije no guhemba. Imana ije guhana abakora nabi, Imana ije guhana, ije guhemba abakora neza. Ibi bintu mubyumve. Hari ibintu bijya kujya biba ku bantu, mushake impamvu zabyo muzibure, bakaba bari bishoboye. Ndetse nza kuvuga ngo abantu basa naho basinze agahenge Imana yaduhaye, basa naho bamaze dongo. Burya hari igihe Umunyarwanda acuma aravuga ngo umurengwe wica inzara. Hari abantu rero bamaze gusenda umurengwe, amafaranga Imana ibahaye, ubuzima bwiza Imana ibahaye, akazi keza Imana ibahaye, imikorere Imana ibahaye, bakabisinda. Bamara kubisinda, niba ari umuhungu wawe umwishe ikiyago, yatereka da, warebeshye, uriya mugore n'uwa mu bakene, n'uwa muri buriya bwoko, mwanjye tugushakira undi muhuje ubwoko, tugushakira undi muhuje amashuri, tugushakira undi muhuje ubushobozi. Ariko urwo rugo Imana ijya kurwubaka ntabwo mwari muhari. Imana ibane namwe cyane kandi bagirire neza. Reka njye ku cya kane. Uyu nawe ni umugore. Imana yambwiye, Imana ije guhana abagore bari guca abagabo babo inyuma. Naje kubwirwa ngo hari n'abagabo bari kurera abana batabyaye. Imana irambwira ngo: "Yewe mudamu, uri kureresha umwana utabyaranye n'uwo mugabo, iteka ryose uhora wicira urubanza, kuko uzi neza ko uwo mwana si uwa mugabo wawe. Iteka ryose uhora wicira urubanza." Urwo rubanza rero uhora wicira, ngo ni nayo mpamvu utazakandagira no mu bwami bw'Imana. Iyo cyakuranye, imbabazi z'Imana ziracyariho. Erura, niba kwanga kwanjye, niba gukunda gukunde, ariko umubwire amabi yabaye kuri wowe, kuko wa mutima wawe iteka ryose uhora ukurega ikibi. Uwo mutima rero wapfa ejo bundi uzajya gihonomo. Imana itwegere kandi itindane natwe cyane. Reka njya ku cya gatanu, ari nacyo cya nyuma. Hari umugabo nanone. Uyu mugabo hari abana yahishe umugore we yabyaye ku ruhande. Uyu mugabo rimwe rimwe agera mu rugo, yatekereza ko aba bana nuko bizagenda, ati: "Madamu nabimenya bizagenda biti?" Nawe ukabura amahoro, ukabura umutekano. Ariko Imana imanukiye muri iki gihugu cy'u Rwanda ikabije gushungura, namwe iraje ibasake iyo fraude mugendanye imyaka myinshi, ayo mabanga mugendanye imyaka myinshi, muyamene, mumenere Satani. Ndabese yewe mugabo, niba madamu wawe agukunda, ntabwo azakwangira ko ufite umwana hanze. Yewe madamu, niba mugabo wawe agukunda, ntabwo azakwangira ko wabyaye ku ruhande, umugabo akaba atabizi. Ngo ibyo byose ni ibintu bishwe mu mitima y'abantu bagendana, basengana, bubakanye amazu, babakorana business. Aba bantu Uwiteka Imana ngo ibyabo agiye kubishyira hanze. Icyaba cyiza rero ngo aba rimwe mu byeshyirira hanze, utangire unegosiye n'umuryango wawe. Uzahora mu bwoba bugeze ryari? Ariko gushyira ubwo bwoba, ugashyira n'izo mpungenge, ni uko uzicara ukabiganiraho n'uwo mwashakanye, ibintu bizagenda neza. Ariko ndangije ndabwira ngo abantu Imana igiye kwitaho cyane, igiye kugarura ibyo babibye akaba ari byo basarura. Ni aba bantu batangira mu bukene bapfundikanya, bamara kugera hejuru, umugore wawe mwashakanye imibereho kuko yamaze kubona, ukabura mwigaramye, ukaba rwose uramuharitse. Yewe mugabo ukora ibyo, yewe mugabo ukora ibyo, rekerera aho ngaho, gabanya rwose, garukira aho ngaho, wubake urugo Imana yaguhaye. Reka nsome ijambo ry'Imana nsoze ubu buhanuzi mfite, nza guhabwa ijambo ry'Imana riri hano muri Nahumu. Maze imyaka myinshi David mbwiriza kino gitabo, ndahamya ndashidikanya ntabwo nigeze ngibwirizamo, ntabwo nigeze ngibwirizamo, ariko natongowe no kugihabwamo ijambo ry'Imana. Hirya y'ibyo, ndasoma Nahumu igice cya 1 ku murongo waho wa 6, ndasimbuka njya mu gice cya 3, nsome ku murongo waho wa 5. Maze imyaka mbwiriza, ariko kino gitabo ni nabwo nanakibonamo amagambo y'Imana. Imyaka yose maze mbwiriza irenga 25. Mwumve ijambo ry'Imana, icyo Imana ivuganye na titre y'amagambo itubwira ngo iby'i Nineve. Murongo wa 6 wonyine nibo ndi busome, haratubwira ngo: "Ninde wabasha guhagarara imbere y'umujinya we? Kandi ninde wakwihanganira uburakari bwe bukaze? Umujinya we usutswe umeze nk'umuriro, kandi ibitare niwe ubimenagura." Subiremo igice cya 1 Nahumu ku murongo wa 6, hatubwira ngo: "Ninde wabasha guhagarara imbere y'umujinya we? Kandi ninde wakwihanganira uburakari bwe bukaze? Umujinya we usutswe umeze nk'umuriro, kandi ibitare niwe ubimenagura." Murongo wa 5 nanone mu gice cya 3, igice cya 3 umurongo wa 5, haratubwira ngo: "Dore ndakwibasiye, ni ko Uwiteka Nyiringabo avuga, nzakubeyorera inganda zawe, nzakubeyorera inganda yawe mu maso hawe, kandi nzereka amoko ubwambure bwawe, n'amahanga nyereke ibiteye isoni byawe. Kandi nzakujugunyaho ibihumanya byangwa urunuka, ngugayishe, kandi nzaguhindura igishungerwa. Nuko abakureba bose bazaguhunga, bavuge bati: 'I Nineve harimbuwe, hararimbuwe, ninde uzaharirira?' Nzagushakira he abakumara umubabaro?" Mwakira ijambo ry'Imana, nongeyeho ibindi naba mbeshye. Aya magambo n'ayawondeza amatwi, aya magambo n'Abanyarwanda muri rusange, aya magambo ni ayacu twese. Icyampa Imana ikumva gusenga kwacu, icyampa Imana ikumva gusaba kwawe. Ndabizi neza iyo umujinya uhari, ndabizi neza iyo uburakari buhari, Imana yacu ni inyembabazi. Hano i Nineve ubundi Imana yari yaharakariye, ariko iravuga ngo: "Ntabwo nahasukaho umujinya, ndarabanza kubaburira." Buriya niko Imana ikora. Maze imyaka ndi umuhanuzi kandi mbyiyizemo, mbamagarwa Imana yambaye imbano yo guhanura, Imana imba imbano yo gusengera ibintu bitandukanye, Imana imbereza imbano y'ivugabutumwa. Burya David ngorera amezi minisiteri 3, ariko burya ubuhanuzi bwanjye n'ijambo ryanjye ahanini nirigaruramwo abandi ibyiringiro, nibyo Imana yambaye, no gukomeza abacitse intege. Nzi ko ariyo mission mfite. Muri rusange sanzwe ngunda igihugu. Ntabwo burya igihugu cyanjye wakivuga nabi. Sanzwe ubundi iyo tuvuga ngo ukunda igihugu, si imisozi n'imihanda birimo, ibyo ntibyiyongera. Igihugu ni ugukunda Umunyarwanda uwo ari we wese, udashingiye ku idini, udashingiye ku bwoko. Kuko mu bintu Imana nzi neza yambabariye, Imana yambabariye amoko, ibyo mbyiyizimo. Mu bintu nzi Imana yambabariye, yambabariye ingengabitekerezo, kandi iyo ari yo yose. Burya ingengabitekerezo, David, ziratandukanye. Nawe nyumva, ingengabitekerezo ziratandukanye. Nzi ko ngunda igihugu n'umutima wanjye. Ndarakizwa, ni nabyo byatumije ngarukira hafi ku ishuri. Ubundi twahonze ndi mu wa gatanu primaire, tugarutse niga umwaka umwe mu wa gatandatu, ngaho twakagiye gukora icya leta, indambara z'abacengezi ziba ziradutse, ingengabitekerezo inzamo. Nabatse ubundi ndi kwiga nzaba minisitiri, reka nze mbyihorere. Mva mu ishuri uwo munsi, nawe urumva icyabiteye. Ariko uyu munsi ndimo ndabyicuza. Cyakora ngashimira Kirisito kugira gutya agatoranya abe, agahamagara abe mu gihe gikwiriye, kandi akatubabarira ayo mafuti yose tuba twaragize. Kuva ubwo rero nabaye umunyamasengesho, njya muri groupe yitwa Abarenzi b'Inkike. Muri groupe ya Abarenzi b'Inkike, buri karere ibamo, mbura n'amasomo meza, mbura n'abasenga beza. Turasenga, dusengera. Ubundi intego zacu mu Barenzi b'Inkike, dusengera igihugu n'itorero. Bino bintu uko ari bibiri tubikoreramo. Ibindi ni ivugabutumwa, ibindi ni iterambere, ibyo nabyo barabikora. Bino rero byatumije n'udusigisigi tutwumvamo twose, ku buryo Imana umva imbaraga zanjye, ubwenge bwanjye, umusanzu wanjye nawe utanga ku gihugu. Iyo igihugu bitameze neza, mba numva mbabaye, mba numva mbabaye. Iyo mbonye Umunyarwanda uri kurengana, mba numva mbabaye. Iyo mbonye ibintu bidahagaze neza, mba numva mbabaye, mba numva igihugu cyanjye. Kuva ubwo rero nibwo nanone nigeze ngira iyerekwa, ngo mbona ndi umusirikare, nambaye, ndi full, ibikwira umusirikare murabyumva, mfite buri kimwe cyose ng'umusirikare, ndi mu barinzi ba Perezida ba Repubulika. Nawe umva, umusirikare w'umurinzi wa perezida, ntarumva aba ari umuntu udasanzwe. Nambaye, nafunze ibyo bintu. Maze kwira mbona ndi umwe mu barinzi biwe. Byandeye gukunda ubuyobozi, byandeye gukunda igihugu, byandeye ku bati Imana ushimwe. Niyo mpamvu iteka ndasaba Imana kino gihugu uzacyimberemo umugisha, nzacyubakimwe amazu, abana banjye bazagikomereremo, bazakimereremo umugisha. Yenda bazaninywe bajye hanze, ariko fondation, umugisha muri iki gihugu, bazabona umugisha. Kumva rero mbwirwa aya magambo, hari abantu bari gukurura kino gihugu cyacu akaga. Hari abantu bari gukora amabe muri iki gihugu bagomba gutuma kino gihugu Imana ikirakarira. Cyakora icyo nzi cyo mu Mana ni uko Imana itarobanura ku butoni. Buri wese azabazwa ibye, buri wese azabazwa ibye. Imana itwegere kandi ikindane natwe. Aya magambo nasomye muri Nahumu, nababwiye kandi nabwo bwa mbere ntabwirizamo igitabo, ni Imana kinyerekejemo, niyerekwa. Nabonye ari n'igice kigufi cyane rwose, ibice bitatu biragoye gupfa kubigeraho uretse Imana yonyine. Kuba Imana yambwiye ngo: "Ninde wabasha guhagarara imbere y'umujinya we? Kandi ninde wakwihanganira uburakari bwe bukaze? Umujinya usutswe umeze nk'umuriro, kandi ibitare niwe ubimenagura." Tugasemuka tujya kuri gatatu, ku murongo wa gatanu, ngo: "Dore ndakwibasiye, ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga, nzakubeyurira inganda yawe mu maso hawe, kandi nzereka amoko ubwambure bwawe, n'amahanga nyereke ibiteye isoni byawe. Kandi nzakujugunyaho ibihumanya byangwa urunuka ngugayishe, kandi nzaguhindurira igishungerwa. Nuko abakureba bose bazaguhunga, bavuge bati: 'I Nineve hararimbuwe, ninde uzaharirira? Nzagushakira he abakumara umubabaro?'". Ndabwira abasenga, mukomeze musenge. Ibiriho uyu munsi ni gahunda ikomeje. Hari abantu Imana yibasiye. Niba ukora neza mu mwanya wawe, muri domaine yawe, navuga ngo courage, ariko niba ukora nabi, baraje, baraje. Ibyo wabibye nibyo uzasarura. Yewe mugabo nawe mugore mwubatse urugo, yewe mugabo niba hari utuntu ucenga madamu wawe, yewe mugabo niba madamu yawe mwashakanye mukennye, mwamara gukira ukaba umwituye ku mwanga no gushaka, ugatanga uvuga ngo ni mubi, bikore, nta n'uzagutangira, ariko hari igihano cyabyo, kuko ndabizi ushobora gufata imyanzuro ikaze ku bw'ubushobozi ufite, ariko ushobora guca mu gitondo wasubiye mu gice cy'ingunguru. Mu Mana birashoboka. Dafite rero namwe abandeze amatwi, amagambo nari mfite nayo y'ubuhanuzi yiyerekwa Mwuka yambaye kuvuga nayo ngayo. Imana ibegere kandi ikindane namwe. Tavi, sawa, reka mumbe Bibiliya. Niba dukomeza dukomeze, niba kadusoza dusoze. Icyari kindi ku mutima cyatumije nguhamagara uve i Musanze ni ubu butumwa bw'Abanyarwanda muri rusange. Imana ikureba ingo ikababara, Imana iri kureba imiryango ikababara, Imana ikureba bano bantu bari gusenyera abandi ikababara. Ariko ibi noneho mbivuze nganjye, ibi mbivuze nganjye, ndagira ngo nibwire umuntu unyumva: ntabwo igihugu cyubakirwa ku bwoko bumwe, nta nubwo umuryango wubakirwa ku bwoko bumwe, nta nubwo igihugu cyubakirwa ku idini rimwe, kuko igihugu cyubakirwa mu rukundo, igihugu cyubakirwa mu bwumvikane, igihugu n'umuryango wubakirwa mu kuzuzanya. Ariko igihe cyose uzasenya biriya ngo ushaka kubaka biriya, uriya amarira ki, uriya amarira ki, iteka ryose azakugenda inyuma. Reka nzoreze hano, reka nzoreze hano, David. Ku bantu mudukurikiye kuri Gonake Plus ndetse no kuri Ndi Umukristo TV, muzi ko Pastor akunze kuvuga ijambo ry'Imana kuri Ndi Umukristo TV, bivuze ngo ubutumwa niba ukurikiye kuri Gonake Plus, menya ko no kuri Ndi Umukristo TV buhari. Ariko nanone wumvise Ndi Umukristo TV ukumva aho buno butumwa, umenya ko no kuri Gonake Plus buhari. Hanyuma njyewe amagambo numvise ni amagambo akakaye. Hari igihe ibintu bimwe na bimwe biba, Pastor, wenda sinzi niba nemeye kuba navuga ku magambo maze kumva. Ni uburenganzira Navugaho. bwawe. Aya magambo nyasize hanze, nyahaye ba nyirayo, kandi nawe urimo. Nawe urimo, ça dépend ko wowe wibereye kuri terrain. Yenda niba ari icyawe wumvisemo, niba ari uko madamu atangiye kumufata nabi, nawe wisubireho. Njye ndaza kugaruka kwishungura, njye nkize n'ubwoba. Bivuze ngo imbere y'Imana byabaye byose, gufungwa kw'insengero, imbere y'Imana nta cyacitse. Nta cyacitse, Imana iri mu kazi. Imana akazi kari gukorwa. Iri mu kazi. Niyo yatumye ubuyobozi avuga ati: "Mugende mutunge itoroshi mu Yego, aho muharebe, muharebe. Ibi bivuze byo gufunga inzoga zitujuje ubuziranenge. Imana iri mu kazi, Imana iri mu nta kazi. byacitse imbere y'Imana. Imana iri mu kazi, irimo irafuya. Irimo iratunganya ibintu byayo. Hari ikindi kintu numvise cy'isungurwa mu bantu bamwe babikora. Yego, mu buyobozi butandukanye, niko navuze. Mu buyobozi, buri rwego rwose. Hano numvise ngo abaribu bamwe bazafungwa, aba Rwanda Revenue bamwe bazafungwa. Buri rwego rwose bazahafuya, kuko niba hari inzoga zitujuje ubuziranenge, hari inganda zengeraga abantu inzoga, zikica abana b'u Rwanda, no mu buyobozi harimo abantu bafite ibyo bari kwica. Bo ntibabica ngo ni uko babanywesheje inzu, kuko harimo abandi bantu bafite imikorere mibi, ku buryo aba bantu bigendanye n'imikorere yabo mibi bari gutuma igihugu abantu batagikunda bitewe n'imikorere mibi. Abo nabo baraje babazindukire, babaryoze ibibi bakoze mu nshingano zabo. Cyangwa na perezida wa repubulika, iyo abonye ibintu bitangiye kudogera, ukuntu ahita atunga itoroshi akavuga ati: "Hariya muhagere." Cyane. Intore zirusha intambwe. Agahita avuga ati: "Na hariya muhagere, na hariya muhagere, na hariya muhagere, kuko ntabona abantu Imana yampaye ngo mbayobore, hari ukuntu mutari kubatwara neza." Kandi iki gihugu ni cyiza we. Ni kuko Imana, iki gihugu ni cyiza, kuko urabona iki gihugu ni cyiza, wajya kuvuga ibintu byinshi. Turabizi rega, twaragisengeye, tusaba ibyiza muri iki gihugu. Ibyiza birimo biraza, amasezerano arimo arasohora. Ahantu tugeze ni heza. Nahagaze mu bantu basengeye kino gihugu, Imana itubwira byinshi, byari birimo biraza, ariko harimo abandi bantu bagenda basa naho batuma kitagaragara neza uko cyagakwiriye. Imana iri mu kazi, Imana ikunda igihugu cy'u Rwanda, kandi ifite, njye nta kintu narenzaho. Icyari ni kimwe, nuko tugomba gukunda igihugu cyacu kandi tukaganukira abayobozi banakiyobora, kuko njye nkimara kumva ko ibiri kuba byose atari ku bwabo, ari Imana ibibohereje, kuko n'ubu nk'uko yabaduhaye. Yarabaduhaye. Buriya David, Imana yafunze ndawafungura cyane, yafunze ndawafungura, kimwe nuko yafunguye ndawafunga. Ibyo ngibyo ubimenye. Bibiliya ivuga iki? Irica kandi igakiza, irasenya kandi ikubaka. Niba hari ibyo Imana ishaka kubakamo iki gihugu, ni ngombwa ko hari ibisenyuka kugira ngo yubake ibishyashya. Ni ngombwa ko hari abahigama, ni ngombwa ko hari abandi Imana igirira neza ko yabonye ko bafite umutima wo kubaka igihugu n'Abanyarwanda muri rusange. Basa njye nta bintu byinshi narenzaho ijambo ry'Imana no ku bantu bari buze kudukurikirana, nibo baraza kuduha comment, kuko ngewe njye ni usibye kuza aha ngaha nkumva ijwi ry'Imana uko Imana ibivuga, njye nta kindi kintu mba narenzaho. Ntacyo narenzaho, ahubwo ikintu nakwiganira twahise tubwira uko Imana yagutumye, impamvu wampamagaye. Yego, nibyo. Ariko ntabwo nigeze nkubaza amakuru yawe. Reka twiye nkubaza amakuru ya pastor. Umeze ute mu buzima busanzwe? Ngira ngo ndahari, meze neza, ngira ngo uri kumbona. Akazi Imana yaguhaye ko ndi kubona ko uri kugakora neza. Ngira ngo uri kumbona vraiment, ndimo ndasenga, ndimo ndingingira itorero, ndimo ningingira igihugu. Niyo mpamvu n'aya mahereko aba yanyuzeho. Kandi buriya hari ibintu tuba twakomeje, ariko mu Mana byoroshye. Kuba njyewe narebona munyamadeni bandika ngo bafungure, ngabona n'umukuru wacu w'igihugu nawe ari kwandika ngo nawe bamufungurire itorero, ngabona nawe arigana umushumba, ngo mbona nawe arimo arandika ngo bamufungurire itorero. Bivuze Ndahambamba atatekereza ibyo bintu, aba yumva batekana nyine impande zose. Ni birebire. Wenda abantu babyumve neza, nawe ntago ntekereza ko ubuyobozi bwacu, kubera ko ubu dukunda, ntabwo bwafunga insengero ariko ubu bishaka, ahubwo buba bubona hari ikitagenda neza. Nyine. Kuko nawe usanga wenda no gufata uriya mwanzuro wo kuvuga ati: "Reka dufunge insengero," ari ikintu batekerejeho igihe kirekire, bakakigaho, bakunga bakakigaho, bakunga bakakiga, ndetse bagafata n'umwanya wo kugisengera. Ubundi bijya kujya mu bikorwa baramaze kubona ibyo bagiye gukiza. Hari ibyangirika byinshi. Cyane. Ubwo rero kandi Bibiliya bavuze ngo bene barabahoresha ingota, bafata imyanzuro wayishimira, yakubangamira, bo ni uko bazi icyo bari gukora, nta Kuvuga kindi. ngo nabo barabitekerejeho, bakareba, rimwe na rimwe bagafata imyanzuro babona ko atari imyanzuro wenda myiza, ariko ko bigomba kugenda kugira ngo bahite gukora ikindi. Cyane. Nk'uko kwa gufunga kw'insengero, babonaga wenda ko insengero kuzireka ntacyo bitwaye, ahubwo ngo barakora ikindi, bagomba kugiza ute? Yego, none se ndakeka ndashidikanya, abantu batwumva banyumve neza, bino bintu byose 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 biri mu kuboko kw'Imana. Biri mu kuboko kw'Imana. Saha izi njye umutima wanjye urera, urera, niteguye kuyoboka igihugu cyanjye ko ndagikunda. Umutima wanjye urera rwose, urera. Icyo nzabwa ni ukugisengera, kandi nagirirwa umugisha Imana ikangura ku maso no ku matwi, nkumva ngo iyi message. Ngomba guhereza Abanyarwanda muri rusange. Hanyuma pastor, tugiye kujya gusoza ikiganiro cacu. Tuba twavuze ibintu byinshi, ntekereza ko ngewe nabuze n'ahantu nahera, ariko nanone iyo ndi hano ntabwo nagira ntavugiye abantu baba badukurikiye. Njya nguna ijambo ry'Imana, ntekereza ko basomye ijambo ry'Imana, ntabwo ndibuze kurigarukaho. Ahubwo ngereka mvugiye ku bantu baba badukurikiye, pastor, ku bantu badukurikira bizi neza ko hari abantu badukurikiye bafite ibibazo, ingorane, abatakaje Imana icyizere, ubuzima bumva bwararangiye. Nk'abo bantu, pastor, muri iyi minsi mubanye mute? Ya Data ni mwiza kandi aracyakora. Kandi aracyadufitiye imbabazi nyinshi. Ibintu byose muzabona uri kunyuramo, ibyo byose ni kubw'ineza y'Imana. Byakaba byaraguhitanye, nicyo nakibwira uyu muntu. Byakaba byaraguhitanye, ariko uracyariho. Buriya nkeka ndashidikanya ubuzima bubi bwose waba buhagazemo kano kanya, bakubwiye ngo reka tugukize buno buzima bubi, jya hariya tugutera ingota wipfire rwose, usezere buno buzima bubi. Jya hariya tukurase wipfire rwose, usezere buno buzima bubi, byakwemera bake. Aya ntekereza nabo bakarigiye bataboneka, keretse wa wundi washakaga gupfa ushaka kwiyahura. Ubyemeye waba uri umwiyahuzi, si byo se? Nta kindi kintu bakubwira, utabyemera ubireke. Ubundi hari imvugo y'ikigihe ngo kubaho nabi ariko ukabaho. Ukabaho. Aho gupfa none wapfa. Kuko okay, urakoze nawe ku kantu uvuze, aho gupfa none napfa ejo. Turi kugendana, kuko mu buzima bishobora guhinduka isaha ku isaha. We wari wisabiye urupfu ngo upfe none bitewe n'ubuzima bubi, ejo ukabona ibintu byahindutse, wowe ugakunda ubuzima kuruta uko twabitekereza. Reka tugaruke ku bantu benshi bagenda baguhamagara muri iyi minsi. Sinzi ukuntu mu bubanyi abantu bagenda baguhamagara bifuza ko basengera, ariko nanone ikiganiro cyo dukoze muri ngubu ho ntekereza ko umubare ushobora kuza uri mukeya, ahubwo bari buze kumva amagambo bumvise hano, ahubwo bagahita bahitira mu kumanza bakitunganya, cyane bakamera neza. Kandi abantu badukurikiye, iyo message nk'iyi imanutse, ntago iyo imanutse gutyo gusa bije kubabwira ati mutunganye ibyo mwatari mutunganye, kuko ibintu iyo bije gutya hari igihe bivaho. Kuko Imana itaze ntabwo nahawe itanga. Aya majambo y'Imana ari muri Nahumu ngibyo Nineve. Inineve iyo bataza guhindukira, igihano cyari kiri bubagereho, ariko bagize umutima wo guhindukira, igihano kivaho. Yaba wowe uri gusenya urugo rw'abandi, yaba wowe ufite umutima mubi ku muryango w'abantu ushaka kubasenya, yaba wowe yewe mugabo, yaba wowe yewe mugabo, nukomeza kwinangira, uburakari bw'Imana buzakugeraho. Ariko niwihana ugahindukirira Imana, izakugirira neza. Imana izakugirira neza, niko bimeze. Bundi Imana ihana abantu binangiye, banze kuva ku izima. Ubwo rero iyi ni message yawe. Nk'uko natangiye, bundi nzwiho ibintu bigera muri bitatu. Ariko kuba rero uyu munsi nazanye ubuhanuzi Imana yabumpaye, nawe mva ko ari ibintu biri serious. Ni serious. Ko ndakundi kubivuga. Kuko n'ubundi usanzwe uzi ukuntu najyaga nganira, ko nabuze n'ikintu kinini nguganiriza, kuko najya amagambo numvise. Nose wakinganiza ko atari wowe waje kundegura, ni njye waguteguye kugira ngo ndamutse message z'Abanyarwanda muri rusange. Urumva, abantu basanzwe bazi ukuntu nganira, nyine babyumve neza. Nanjye bwanjye nabuze ikintu ndenzaho, nk'uko musanzwe munkurikira kuri Gonarike Plus, pastor warabizi, mba ndi guseka, mvuga amagambo y'ibyiringiro. Yego. Ariko nta ni amagambo meza, by the way, aya ni amagambo meza, amagambo atubwira ngo hindukira, amagambo atubwira ati kora iki. None Eh? Uzi umuntu akubwira ati jya hariya, nukora kino uzabona iki, kandi kigufitiye inyungu. Niko bimeze. Amagambo meza. Reka dusoze ikiganiro cyacu, pastor. Murakoze cyane. Reka dusoze ikiganiro cyacu. Nta rindi jambo ndi buvuge ngo dushyireho cyo ko mwanya wo gusengera abantu bafite ibyifuzo urahari. Undi mwanya ugiye kuba uhari ni umwanya wo gufata nimero y'umukozi w'Imana pastor, ku bantu bifuza gusenga n'umuhanuzi pastor, ku bantu bashaka kumva icyo Imana bavugaho, ku bantu bashaka gusengerwa mu burwayi bugiye butandukanye. Tugiye gufata nimero ya pastor, nahasoza arasengera abantu bafite ibyifuzo bigiye bitandukanye, n'umuntu utari bubashe kugushobora kuba yahamagara pastor. Hari n'uwagisha inama ku bijyanye n'aya magambo asohotse mu kanwa kacu, akagisha inama akaduhamagara. Nk'umuntu ushaka gusobanukirwa byinshi nkanjye uko yatambukije, hari ukuntu ntabona uburyo ngusobanuza kwinshwa ko nyine ngewe hari igihe nshobora kuba usanga n'ubwo turi kuganira gutya hari ukuntu nabyumvise, sibyo? Ariko hari nk'umuntu ushaka kugira ikintu abazaho kuri pasita ku magambo yatambutse, yamubaza. Nibyo rwose. Yamubaza kuri nimero tugiye gutanga, yamubaza kuko ngewe iyanjye mushobora kuba utayibona, ariko iya pasita yo igomba kuba ihari. Yego. Pasita, ni karibu na nimero yawe. Ni 078 24 53 826. Hanyuma ni karibu usenga abantu bafite ibyifuzo bigiye bitandukanye, tunagana ku musozo w'ikiganiro shasha. Mwami Mana yacu, Mana idukunda, ndagushimiye cyane, izina ryawe niryubahwe. Uri Imana isumba byose kandi urakomeye, uriho kandi uzahoraho. Izina ryawe nirishyirwe hejuru kuko uri Imana, uri Data wa twese mwiza kandi uradukunda. Imigambi yawe ni iteka ryose. Udufashishe neza n'imbabazi zawe, tugirire neza Data kubw'urukundo rwawe. Sengeye aba bene Data badukurikiye bazashobora kutwumva, bakumva aya magambo asohotse mu kanwa kacu. Muri ibi yaravuze ngo ndabaritwe, ndabaritwe, huko izina ryawe aba ari icyubahiro. Sengeye izi ngo zihagaze gutya, sengeye aba bantu bafite umutima wo kototera ingo za bene bakazisenya kandi zazubatse. Sengeye uyu mugabo, sengeye uyu mudamu muri iyi miryango imeze gutya. Kandi ikindi, sengeye igihugu cyanjye cy'u Rwanda nakibyariyemo, nagikuriyemo, kandi nzakigiriramo abuzukuru n'abuzukuruza. Ndagisengeye Mana, ndagisengeye Mana, duhe imiryango myiza yubaka imitima y'abantu. Data mwiza, Mwami dukunda, ubuyobozi bwacu ukomeze kutuba hafi, ineza n'imbabazi zawe Kristo mwiza zikomeze zibane natwe. Ariko kandi nsengeye abari batakaje umutima w'ibyiringiro, abo nabo ubatindeho Mana, abo nabo bagaruke Kristo mwiza, wongere ubayishure, wongere ubabwire ko hari Imana itabara mu gihe cyayo. Izina ryawe nirishimwe Mana, nutindane nabo, unyemerere ubahembure, nyemere utindane nabo, nyemere Data mwiza ububake, bubakwe nawe kubw'ineza n'imbabazi zawe. Ngahumva gusenga kwacu, ngahumva gusaba kwacu mu izina ryawe ryera. Mana, duhemburwe nawe, tugirirwe neza nawe, ufashe abana ubarengere muri byose. Muntu yo gusengera abarwayi, Mana ubagirire neza. Muntu yo gusengera ibyifuzo n'ibintu bitandukanye, Mana wongere ureme umutima w'ibyishimo mw'aba bana bawe, wongere ubagirire neza kuko uri Imana. Ngaho dufashe, uduhembure byose, udufashe muri byose. Niko nsenze Imana ku bwa Data wa twese, Mwana n'Umwuka Wera. Amina, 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 amina.